Amakuru arambuye kuri Murindi Official TV, tugiye kubagezaho amakuru ya ADEPR. Ibihuha bimaze iminsi bivugwa ko ADEPR yemereye abadamu gusuka, guca inzara, naho gusiga inzara no kwambara amapantaro no gusuka. Ibyo ngibyo ADEPR yanyomoje amakuru yo kwemera igitsina gore kwambara amapantaro, gusiga inzara no gusuka. Itorero rya ADEPR ryahakaniye kure amakuru avuga ko igitsina gore kizabarizwa muri iri torero. Bahawe uburenganzira burimo kwambara amapantaro, kwisukisha, kwambara amaherena, kwisiga inzara n'ibindi. Amakuru amaze iminsi yacicikana avuga ko itorero rya ADEPR ryafashe umwanzuro wo gutanga uburenganzira ku bagore n'abakobwa babarizwamo, bakita ku mibiri yabo mu buryo bifuza ndetse bakambara nk'uko bifuza. Nyuma yo gutakaza umubare munini w'ababangamirwa n'amategeko bahabwa bari muri iryo torero, inyandiko yasakajwe ku mbuga nkoranyambaga iragira iti: itorero rya ADEPR mu Rwanda ryakomoreye abagore n'abakobwa ibirimo gusuka no kudefiriza, gusiga inzara no kwambara amaherena no kwambara ibipantaro. Ibi byakozwe nyuma y'uko umubare munini w'urubyiruko ukomeje kwigira mu yandi madini. Aha, ndumva bikaze. Ubwisanzure kuri iyo myifatire. Ubwo ni ukuvuga ngo rero ADEPR abakirisitu bamaze kubashyiraho, cyane cyane urubyiruko, bitewe n'uko bafite amahame akakaye kandi adafiteho ashingiye. Bivuze ngo kwambara ipantaro babigira icyaha, kwisukisha bakabigira icyaha. Ese ni ukuvuga ko uwambaye ipantaro ari umunyabyaha? Ese wasutse nuko ari umunyabyaha? Ndaza kubageza mu makuru ataha mbabwire agakiza ukabone, nawe ukabone mu myambaro, ahubwo hari n'abagaragariza agakiza mu myambaro bitewe n'ubujiji bafite. Nyuma hani Murindi Official, nyuma yo kubona aya makuru ADEPR yisunze urubuga rwa X itangaza ko ari amakuru y'ibihuha. ADEPR ibinyujije ku rukuta rwayo rwa X yanditse iti: ayo makuru siyo, ni ikinyoma. Batangaje ibi bifashishije inyandiko ikubiyemo ibyagaragajwe nk'impinduka muri iri torero yasakajwe ku mbuga nkoranyambaga, babinyuzamo urusaraba banandikaho ko ari ibihuha. ADEPR imaze imyaka irenga 80 ikorera ku butaka bw'u Rwanda. Kuva itangiye gukorera mu Rwanda, ubu iri mu matorero manini cyane. Dore ifite abayoboke bagera kuri 3,000,000. Kuva yashingwa kugeza uyu munsi, yemerera abakobwa n'abagore gusuka, kwambara amapantaro, gusiga inzara, kwambara imikufi n'ibindi byo kwirimbisha. Icyakora hari abari gusaba impinduka. Abo basaba impinduka rwose bakomeze bayisabe, kuko urubyiruko rwadukiraho. Ashize ibyumweru 3 aya makuru atangiye gusakazwa ku mbuga nkoranyambaga. Yatari ibyo bintu ntibibe kure cyane. Itorero rya ADEPR yabaye ikitegererezo. Niyo mpamvu haramutse habayeho impinduka zitari nziza, imibare myinshi yakwishimira icyo gikorwa. Ariko nanone hari indi mibare itorero ryatakaza kubera ko twese ntabwo dufite imoso twakishyikira. Aha uyu rwose uwatanze igitekerezo rwose ni Mahoro Genzire. Hari n'undi watanze igitekerezo witwa wa Ubera. N'ubundi rero anduru ivugira ubusa ku musozi, kuko biba byasohotse bivuye muri bamwe mu bayobozi.
bariyobora ubw'iyo mpamvu bumva nk'ubundi mwabemereye mukareka babangamira kuko benshi babuzwe kubera verde kandi ibiro byanejeje mu minsi byari ibihuha bi ADPR yose aho isa usange rugendo avuze ibi nibyo ari naratsikamye hari nabizi abise bade so era idini si ikibazo ikibazo duhereye aha ni mpamvu dutekereza kuko Yesu aje yego rwose uyu nawe nyine yavugaga yuko idini si imibiri ahubwo idini itorero kandi kwirimbisha ntacyo bitwaye ayindi rwose watwandikiye aravuga ngo Emmanuel impinduka zigomba kubaho kuko ibyo byose bibujijwe ntabwo ari byo byatujyana mu ijuru amagambo Yesu yivugiye ubwe hahirwa abafite imitima iboneye kuko nibo bazabona Imana hahirwa abakiranuka abandi nibo bazaragwa mu bwami nta bintu byo kwambara cyangwa kwigisha yashyizemo Muzehe Korote nayo yavuze ngo rwose Imana ihe umugisha reprezanta wa ADEPR kuko biriya ibisenya si yubaka abo bagenda nawo aha biriya ni ikinyarwanda rwose tutabaho ariko nta kundi itorero rya ADEPR rwose nimugerageze mwige ku myambarire bashiki bacu bafite injwiri kubera ntibajya muri salo ntibitaho umubiri wazanye amagaragamba nta kafondote ntaki iminwa yabo yarasadutse nta kavuta bashyira ku munwa yari muri ndi official tv cha